Mo TV, muri kumwe na Wizpazo. Rero nk'uko tugenda tuganiriza abantu bagiye batandukanye, kuri munsi wa none turi kumwe n'undi muntu ugiye kutuganiriza. Ndagira ngo muri kumubona, ni umwana muto cyane, umwana muri kubona imbere hano agiye gutangira twibwira, tumuganirize ku buzima bwo ku ishuri, uburyo abayeho. Hari benshi bibangamira nko kwiga, hari ibyiza byo kwiga, hari ibintu byinshi bitandukanye. Ese nta inama reka abanze atwibwire. Nitwa Liyane. Witwa Diane? Ariane. Ariane, ufite imyaka ingahe? 15. Imyaka 15. Imyaka 15, uri umunyeshuri? Yego. Kuri ubu ngubu rero ugiye kutuganiriza ku buzima bw'ishuri. Ubuzima bw'ishuri wowe ubayeho ute? Mbayeho ku ishuri, ni ibintu byiza cyane kujya ku ishuri, kandi ku ishuri mbonerayo ibintu byinshi, mba nembera n'abanyeshuri nkabona ni byiza, tukaganira, tukungurana ibitekerezo. Ese ku ishuri nta bintu bijya bikubangamira iyo uri ku ishuri? Nk'abana wenda hari igihe bakina ugasanga wenda bakumye wenda nk'umwanya wo kwigaragaza. Hari udukino tw'abakobwa bakunda gukina, wowe ni utuhe dukino ukunda gukina ku ishuri? Yitwa nage. Nage bayikina gute? Ari amabuye nyine, ukajyamo bakagutangana, ukayagerekeranya. Ni akahe gakino kandi ukunda ku ishuri kakata kangaka ewa ndagakunda cyane? Ndavore. Ukunda volley, uzi kuyikina? Ni ukuvuga ngo rero aho ubuzima bwo mu ishuri ni ubuzima tuba bworoshye. Hari igihe umuntu atekereza avuga ati: "Ah, ririya somo, iki gisomo teacher atwigisha rwose ntabwo nyumva." Ni nk'iri somo wowe utajya wumva ku ishuri? Ni chemistry cyane cyane. Ubona ari iyihe mpamvu ikunanira, eh? Hari igihe teacher asobanura nabi cyangwa isomo ukaba utaryumva neza. Watangiye ubundi watangiye muri gardienne cyangwa watangiye mu wa mbere nyine bisanzwe muri primaire? Yego. Ni ukuvuga ngo ugitangira ku ishuri, ukisanga ku ishuri, wisangayo wahise utekereza iki? Ni gute wiyumvaga nk'umuntu wisanze mu buzima bushyashya ugitangira mu mwaka wa mbere? Niyumvaga nyine, ukuntu niyumvaga, numvaga ari ibintu byiza cyane mbonana na mushiki wanjye, kandi nkabona abanyeshuri benshi tutaziranye, kandi ibyamberaga byiza ni uko twamenyanaga tukaba n'inshuti cyane. Ufite inshuti ku ishuri. Iyi nshuti yawe y'umwihariko, inshuti magara, ni iyihe? Ni Debora na Sifa. Debora na Siva. Iyo mukunda kuba muri kumwe n'utuhe tuganiro mujya mukunda kuganira? Mu gihe tuba tuganira ku nshuti zacu z'abahungu. Ni nk'iki wenda mukunda kuganira ku bahungu? Nk'izo nshuti zanyu z'abahungu mukunda kuzivugaho iki? Hari igihe nyine muvuga, ukavuga nk'ibintu mwaganiriye cyangwa ibintu aba akubwira, akagira ibyo akunganira nyine. Ese hari igihe buri umwe wese amena amabanga y'undi y'uwo bakundana, akaza akayesa avuga ati: "Wa mutipe nta nubwo ajya ndyohereza," eh? Ibintu nk'ibyo. Oya, hari ibyo nyine mubabwira n'ibyo utababwira. Ese buriya ni irihe somo noneho wumva ku ishuri hagati iri somo ndaryumva rinancitse ntanababara? Ni math. Ni math. Wumva imibare cyane? Yego. Wenda nkubaze nk'akabazo k'imibare. 7 gukuba 8 ni kangahe? Bivuga gusa, ibyo ni ibintu bikaze. Ni kangahe? Byakujabutse, reka we byakujabutse, wenda uzabitekerezaho ubutaha. Wenda hari ikindi bibazo byinshi cyane umuntu yakubaza. Uriga, kandi mu buzima hari aho ushaka kugera. Urumva wowe ugamije iki ahazaza hawe ukirangiza kwiga? N'izihe nzozi ufite? Urumva uzaba umuntu ki? Mba numva ndangije nko kwiga, ibyanshimisha cyane nuko nahita mbona nk'akazi, ntigume mu rugo cyane. Urumva inzozi zawe ari ukuba? Hari benshi bafite inzozi, umwe akavuga ati: "Njye nzaba umuganga, nzaba umupilot." Wowe urumva uzaba nde? Umupilot. Pilot. Pilot, kuba warahisemo kuba waza pilot ni iby'agaciro. Uzi urashaka kuzibona mu ndege? Yego. Ni iby'agaciro rero kandi cyane. Hari abana benshi nyine batiga, bacikishije amashuri. Ni iki wowe, ni izihe nama wowe wabagira? Inama nabagira, ishuri ni ryiza cyane, kandi ishuri, iyo utari mu ishuri hari imico mibi ugenda ujyamo. Iyo utiga hari igihe uba ikirara nyine, ukaba nk'umujura, waba uri umukobwa wenda ukajya mu ngeso mbi. Kandi iyo wiga nyine n'abarimu bakugira inama n'ababyeyi. Hari imbogamizi se ujya uhura nazo nko ku ishuri zituma amasomo yawe ashobora kutagenda neza? Hari n'igihe ntabura, wenda nkasaba nk'ababyeyi ikayi ntibahite bayibona, icyo gihe biba bimbangamiye. Reka rero tugushimire kuba wahisemo gukorana ikiganiro na Mo TV. Urakoze. Twizere ko n'ubutaha wenda tuzagukenera tukakubona. Yego, namwe murakoze cyane.